Vai no modo aqui. Vai começar a rodar. Vai fumar a caída. Mano, meu Deus. Meu Deus, tem que ter um jogo. Mais deux jours, chacun pour mes écouter. Oui, si vous savez. Oui, ma combe, Eva. La crème est bien forte, comme ça. Moi, je suis arrivé au Murguanda, arrivé au Nouveau-Ni. Jagutungwe wagiye usubira uvuga uti nzagaruka utegereje kubona uyu munsi mu byukuri kunza mu Rwanda ariko nsanga ibyo yahindutse n'ubwo like kumva yari bishasha so ni byiza cyane kuba ndi mu rugo so like I just can't wait kugira ngo nzabe ndi muri show utacyambe uzanye n'umukunzi waje kumwerekana umuryango mwamubonye si kumwerekana uramwereka famiye Meti uraja hari show y'i Burundi havuzwa amagambo menshi tubwira urajyayo ntubyo bimeze bite kuba ihari irahari kandi murabizi so like ibibazo byavuzwe cyangwa se ibintu bivugwa ntabwo byatubuza gukora akazi cyangwa se nta na rimwe bigiye bimera neza ijana ku ijana so like twe nk'abahanzi dukora akazi turimo gukora n'abakomeza barakoze akazi kabo so just wish for the best bivuze ko byagenda kose ugomba kujya kuririmba i Burundi ya ke kageze kigenduka wowe ntabwo wigeze kuririmba oya Baze babwire naje no kubera East African Party sibyo like nago mu papa ari bize ku promoting gitangira mu Burundi ariko so far everything bimeze neza nta kintu kibazo gihari sibyo gusa byavuzwe ariko East African Party abantu bitegura iki ibitangaza arimo abahanzi benshi cyane kandi nagira mushize ngo ngwara ibonye ntabwo twese twakoranye n'abahanzi benshi so this time is a very fire ni nubwo abaryo guhura n'abahanzi nubwo ari barimo nka Melody nabandi batandukanye mutigeze muri imbaraga n'umunsi mu stage ibyo bintu si challenge kuri wowe ntabwo ari challenge ahubwo ni ibyishimo kuko ntabwo turi muri competition cyangwa se ntabwo turimo turahangana so turi muri promotion y'umuziki nyarwanda kandi duteza imbere umuziki nyarwanda so ni excitement twigiye kuba guza afatanya n'abandi bahanzi b'abanyarwanda gukora igitaramo kiri ishusho y'ibitaramo uvuyemo ni ihese muri Montreal n'ahandi hatandukanye mvuye muri Montreal no muri Toronto muri Ottawa yego ntabwo nagize umwanya wo kugana ese gufata indege nkiva gutaramo so byari ibintu byiza cyane ntabwo nagize umwanya wo kubishyira muri media cyangwa se kugaragaza ibyabaye ariko nkaba nimara gufata kandi nicara hamwe ngo gushyira amashusho hanze n'ibi byose byakorewe mu gitaramo Medi Tanzania ibikorwa byo bigukorerwa tubyitegereje mu ntangiriro z'uyu mwaka indirimbo na Diamond yarakozwe irimo hanyuma Medi ni ubwa mbere ugaragaje umukunzi wawe hari niba kuvatangira akariya muzika ubukwe vuba by'ubukwe ntabwo ari uravuga ko ubufite ariko Medi ubukwe ni ukuvuga ngo ukundana biratandukanye ubukwe ni commitment na ukundana ni ibyana amarangamutima so ubaye utekereje ubukwe bwawe wabutegereje mu myaka ingahe ntabwo ndagutekereza Medi urakoze cyane murakoze cyane kandi murakoze namwe asante Irajyamo urakwirwamo umva jari ugomba gufasha umuryango iraputopu utwaremo indani zamu pasi pasi I'm
Thank you.